kama kwa tukatunda Rayon Sports. Rayon Sports ni ikipe nkuru tuvugishije ukuri ni ikipe nkuru ifite abakinnyi bafite experience yaje n'abana afite. Ndatekereza yuko rezita tubonye ntabwo ari mbi, twabonye amahirwe ntibyaduhira. Rayon Sports nayo yabonye amahirwe ya penalty ntibyayihira, urebye match ya Rekiribu. Ntabwo nigeze nyibona, nta nubwo nanayihakana kuko nahindi muri tribune, ubwo wenda ni ukuzareba amashusho, ariko nta nicyo nanayivugaho. Igitego cy'umunota 49 wavuze twagitegereje turagiheba, cyari kibonetse mu kanya kirabura, ntabwo Rayon Sports yagitwaye. Hanyuma perezida, ntabwo tugeze tubona kuri touch line Guy Bukasa hatukoraga amaso, ari hehe amakuru? Bukasa ejo twahuye hari invitation yaje kuko muribuka ko ikipe ya Congo nkuru izakina match amikari kuri karandiri ya FIFA tariki 10 na Algeria, muri Algeria. Federasiyo ya Algeria yohereje visa en groupe kandi bari bazi kwenda bari bwohereze y'abakinnyi akagenda kuwa mbere, biba ngombwa yuko agenda ejo nijoro kuko uyu munsi bagomba kuba bageze, bagombaga saa 3 kuba bari Turukiya bakava bajya arije muri Algeria. Ariko imyitozo yari yakoresheje nibyo nababwiraga ko abatoza bungirije yari yakoze systeme deje nkuko yabikoze kandi nkuko yari yabipanze niko biduhiriye. Ntekereza yuko nta kibazo cyari gihari cya Guy Bukasa kandi n'akazi agiyemo, ndumva afite inama ku bijyanye n'abakinnyi twenda kujyana muri stage babiri muri direct. Afite inama kuwa ishobora kuba tariki 12 ubwo azaba agiye Paris bagiye gukina na Cote d'Ivoire. Ibyo nabyo byari bimwe muri gahunda y'ekipe, ndumva ko biri kose akazi arimo, ni akazi ka ekipe, ni ku nyungu zacu, ni bya bikorwa byacu turimo byo kwagura ekipe no gukora partenariya nyinshi. Twabonye ko ari ngombwa yuko tutafata risque yo ngo tumushakire itikeri speciale agende kwa mbere ko kazi yari yagakoze ejo yari kumwe muri mu myitozo tactique n'abakinnyi ubwabo ntabwo bamenye ko yagiye, ariko yagiye saa 6 n'igice za nijoro. Ariko PNC kora commentaire ko wanyi champion n'ubwo itarasi i champion irakomeye, reka mbabwize ukuri, champion irakomeye. Ntago ushobora kubabeshya, aya makipe yitwa ko ari makuru agomba kwitonda cyane kuko ntekereza yuko ikipe ya Gasogi uyu munsi niyo niwo munsi wambe wa mbere muri shampiyona. Twahuye n'ikipe ikomeye, ikipe ifite amateka, ikipe champion. Murebye uko twakinnye, ntekereza yuko abana bazagenda bagenda binjira mu mukino, si ntekereza yuko nko kuri june ya 4 ya 5 kugira ngo ikipe izatuvane amanota bizabigoye. Kuri nkawe umukinnyi waha ndi buhembe bose ni abahembe kuko bakore hamwe nka ekipe. Murakoze. Ariko perezida tubwire gatoya, iyi ekipe ya Rayon Sports ni ekipe ikurikiye? Ekipe ya Rayon Sports uko biri kose usibye kuba bafite maturite biri aho ngaho mu buryo bw'imikinire, ariko ntekereza yuko ni ikipe ikinika. Uyu munsi yirinze nayo gutambaza umupira kuko yari ibizi ko bazi ko Rayon Sports bashaka gukina imipira miremire kuransa kugira ngo bacukire kuri ba Sarpongo batsinde amadezembaro n'ibindi. Icyo ngicyo rero twakibabujije kuko nibabonye discipline defense yacu yari ifite yari hejuru. N'ejo mu myitozo twakoze kandi tukamenya yuko Rayon Sports muri axe yayo ifite abantu bo muri axe baremereye, byanze bikunze niba ubonye baro ugakoresha vitesse ukacamo hagati, byanze bikunze ugomba kuba profita mu makosa atandukanye. Ikindi tukamenya ko buriya Imurani hagati atakaza imipira myinshi arayaka kugira ngo niyo mpamvu babonaga ko abakinnyi bose babonaga baro baca kwa Imurani kuko twari tubizi ko impande za Rayon Sports zikomeye kuri 2 na 3 tukageza guprofita amakosa ari muri axe yabo na mediane yabo. Ibyo twari tubizi, ariko uyu munsi wenda amahirwe bagize wari umunsi mwiza wa Sidibe, bisa nkaho yatugoye mo gakeya, ariko nibyo twifuzaga. Alhamdulillah, imisifure nicyo wayijije? Ntacyo ndivuga, nta kidasanzwe rwose, tuvugisha ukuri nta kidasanzwe. Match yagenze neza, match nk'iyi ngiyi yabanjirijwe n'amagambo menshi, hashobora kuba pressure hamwe cyangwa ahandi, ariko ndabona nta kibazo cyabayeho rwose. Aba bakinnyi ubwabo barabizi ko kondisiyo muri Gasogi ntitwemera principe yo gutsindwa, ibyo nabivuze guhera kera. Match utari butsinde nta n'impamvu yo kwitsindwa, ibyo birazwi. Yaba ari ikipe ivuye mu ijuru yaba ivuye hehe, nuvuga ngo match utari butsinde ubona ko bitari biri bugorane kwitsinda, nta n'impamvu yo kwitakaza. Ibi rero nibyo twavuga. Njyewe ndumva kunganya na Gasogi genda babaye cyane, ubundi naje nzi yuko ndi bwa ikubite nka bitatu, urumva. Ariko ubu ngubu kubanganyije n'ikipe yavuye mu cyiciro cya kabiri nkabanganyije nayo, ndababaye cyane kubona nk'izindi kipe numvise zatsinze kandi zitandusha ubushobozi, mfite abakinnyi beza, urumva. Abo mfite bose ibintu bankoreye nabyo, yenda nubwo Gasogi izamutse mu cyiciro cya mbere nk'ubu ngenda babaye. Afurika yose yarata penaliti inshuro ebyiri
byabaye kweri kuri abajya kujyana rero siporo hari abagendera kudutaro njyewe nicyo kintu mbona himungenge se bamaze icyumweru bagarutse bameze gute se Sarupongo nago yarase penalty hano kuri ese Kigali ubu ni yayirasa na match irabaho ku isi ya Rayon Sports ntarage ni yakiniri kuzimu na ikurikira cyane mu gihugu hose hanze y'u Rwanda hose nagiyeyo ariko nkubwije uri kuri ko Match ya Rayon Sports na ese Kigali kwa kabiri nge Malaika nago uzambona kuri stade urabivuze paka ndabivuze kandi nkubwije ukuri numbona uzanyomoza umbwire ngo ko nkubonye kandi warabimbwiye oya nisha gute se izina ryanjye nirangamuntu nakwisha gute se nge sinzaza kuri match paka ibyo shaka bihindutse oya ni munda yisi munda yisi igitekerezo nangu ramutoza simuzi sinamwishimye